Yes, buri muntu wese rero kabisa ahari agomba ni stay home. Na n'ubu turacyavuga stay home cyangwa se guma mu rugo mu Kinyarwanda, ariko ntabwo waguma mu rugo wicaye gusa ngo wirirwe uryamye wigize kanyaburiri cyangwa se buriri. Yes, niyo mpamvu natwe nk'abahanzi tuba turi mu myitozo kabisa. Corona, corona, yes, corona yabaye corona rero, ariko ntabwo twabigira ibintu biri aho ngaho cyane cyangwa se ngo tubigire ibintu biri high. Ntabwo birenze, isi yose yamaze kubona yuko kabisa ari icyorezo kiyugarije. Niyo mpamvu kabisa mu bihugu byinshi ku isi ari stay home cyangwa se guma mu rugo kabisa. Imyiteguro yo cyangwa se imyitozo n'imyiteguro y'ukuntu tuzava muri corona neza kabisa. Abafana baradukumbuye, abantu kabisa bakumbuye ibirori. Sinzi ahari corona nirangiye abantu bazagera ahari bajye hanze bagumeyo bajye, kuko bafite n'indwara, birakomeye kabisa, ariko nta kundi byagenda nyine, stay home.